ma musimani mwakire mubayo kandi nokuri muhiru uko ridashira gitondo kuri iki cyumweru nibwo humvikanye inkuru y'inca mugongo ho mu mudugudu wa Gisenga akagari ka Kigali umurenge wa Kigali aho umugabo witwa Shumbusho Kiremango yaje kwica umugore witwa Nyirahabimana Yvonne ngo nyuma yo kurwana mu masaha y'ijoro asanga saa 4 gusa abaturanyi bakaza gutabara uyu mugabo agahita yiruka gusa uyu mugore agasigara avuga ko nta kintu abaye ngo ariko mu gitondo ngo akaza kugaragara ngo yitabye Imana. Bamwe mu baturage harimo na Mutwara Sibo batangarije BTN TV uko byabagendekeye ubwo bajyaga kureba uyu mudamu ngo barebe uko yaramutse ngo bagasanga yitabye Imana. Twahageze asanga umuturanyi aduhamagaye hari nka saa 4 z'ijoro turahagera tuhageze dusanga umugabo yarangije kurwana n'umugore umugabo ariruka aragenda. Ubwo umugore turamubwira ati ngwino tujye mu nzu haguruka tugende mu nzu cyangwa tukujyane kwa muganga. Umugore ati ni mundeke nta kintu nabaye ni mundeke. Namubwira se wagiye kuryama mu nzu aranga ati ntago gucyana ndeka ntago njya mu nzu. Ndangije mpamagara inzego z'umutekano. Ari saa yine. Ndazimenyesha ndangije njya mu rugo. Nka saa 9 rero ndabyuka nza kureba uko umuntu ameze ndongera mvugana n'inzego z'umutekano nsanga umuntu aracyahumeka gakeya. Yari ari hehe icyo gihe? Aho namusize nimugoroba niho namusanze. Aho namusize saa 4 mu gitondo niho namusanze. Yari ari hariya mu rugo iwe. Yego. Nuko byagenze. Hanyuma nyuma yo kumenya ko yitabye Imana mwabimenye ryari? Kumenya ko yitabye Imana tubimenye none aha saa 12 bishyira saa moya. Umugabo se yaba yagarutse akamuhuhura cyangwa n'ibyabaye nijoro wenda byakomeje gukurikirana? Uyu mugabo ntago yigeze agaruka kuko haraye ab'umutekano ntago yigeze agaruka. Inkuru nayimenye mu masaha 4:43 ubwo batabazaga saa yine z'ijoro. Ndaza mpamagara umutekano n'uw'isibo mbatabaza mbabwira ko bameze nabi. Baraza ariko baravuga ngo bahamagara inzego z'umutekano njya mpita nsubira mu rugo. Nyuma yaho nibwo mu gitondo tubyutse dusanga umugore umwe ugiye gushiramo. Mwabyutse mwamusanze ameze gute? Ese busanzwe hari ikintu bari basanzwe bapfa yenda nk'abo baturanye amakuru mwari mufite? Ubusanzwe bari bafitanye amakimbirane buri munsi kuko barwanaga no mu minsi ishize umugabo yavuye kuri polisi umugore yaravuye kumusabira imbabazi. Hanyuma rero ubwo nyuma nibwo bahise barwana umwe nyine ahita yica undi. Hano mu kahe kagari muhe mudugudu? Ni akagari ka Kigali n'umudugudu wa Gisenga. Hanyuma nk'abaturage rero b'abaturanyi be mubona hagakwiye gukorwa iki na makimbirane akomeza kugenda avugwa mu miryango? Njye numva icyakorwa ari uko abantu bagiye bagirana amakimbirane leta yajya igira ukuntu ibigenza bagatandukana kugira ngo mujye yica undi. Nitwa Mukamazimpaka Alphonsine. Mvuka mu mudugudu wa Gisenga akagari ka Kigali umurenge wa Kigali akarere Nyarugenge. Ariko nko mu mudugudu wa Gisenga ingo nyinshi tubana turi mu makimbirane. Biba bibaye kuri mama Musa nuko biba biduhaye tuba tuboneyeho twebwe ababyeyi. Nanjye ndi umubyeyi narashatse ariko umugabo uko mama Musa yabagaho nanjye niko narindiwe. Gusa ubu nafashe umwanzuro wo kwirukana umugabo ndera abana barindwi ndi jyenyine ndi mu bukode. Ariko umwanzuro nanjye nawufashe ku mpamvu yo guhora ambwira ati nzakwica. Yavuye muri ako kabari yasinze ati nzakwica nza gutemagura baguhambe ubundi njye nzahita ngenda ribu bamfunga amezi atandatu mfungurwe nze kazungu ndaho ngamba aho ngaho.
buke ndamwirukana ndabwa ati uyu mugabo abana barambira ati mama mwirukanye n'utamwirukana nkakwica ibyo nta kazi kawe kuko nahise numvira abana ndamwirukana ariko nk'ababyeyi tubana n'ibisimba by'abagabo ngo nabagabo dufite iri ni isomo twatubonye nundi nunda abubone uzi ko abanye n'umugabo mu makimbirane kandi umudugudu wa gisenga twese ni mu makimbirane gusa umugore ubanye n'umugabo umwe n'umwe kwijana twese niko tubayeho ni wabagabo dore n'ene habagore babaye nabenshi barajya mu kabare bakavaya ati wese inyugukeneye urashaje umukecuru abana batabarankeneye yaza ati ndakwica uve mu nzira nge ndongora indaya nshatse utanandiye utanandiye uko tubayeho mu mudugudu wa gisenga ma munsi imana imwakire mubayo kandi nuko uri muhiru uko ridashira Uko bari babanyeho nubundi bahoraga barwana nta cyumweru tajyaga gishira batarwanye ariko umugore hari igihe yasimbukaga agahunga umugabo yamara kumuhunga hariho n'igihe umugore yajyaga kwihamagarira abayobozi nkera gutabara zikaza ndumva hashize hagati ndumva nta kwezi gushize umugabo avuye kuri polisi baramufunze umugore ajya kumusabira imbabazi barwanaga barwana akaba umugore amucitse yagira umujinya agakura inzugi intebe mu nzu agatemagura ibintu nk'ibyo ngibyo ariko ni ukuvuga ngo n'ubundi induru zabo zahoragaho nta gihe abayobozi batabaga bari hano babakize ariko ku bw'uyu munsi yamanutse mu rugo umugore nta kibazo hari imirimo yikoreraga aravuga ati ngiye kwikora yishigishiraga gashera yishigishiraga gashera yamanutse mu rugo avuga ngo agiye kwishigishira gashera ke nk'uko bisanzwe ubwo mu kandi kanya umugabo yamanutse mu rugo numva yasinze hari n'umugabo wari uri mu rugo witwa Zabayo arimo amutuka ibitutsi mbese ibitutsi by'abaturage bari babizatukanaga ibitutsi bidasanzwe umugabo umugore yari yasaraye ntabwo yavugaga ngo bumvikane ariko gusarara ntabwo kwari ukuvuga ngo wenda barwanye ashobore kuba wenda yararwaye nk'inkorora mbese agasarara ubwo rero ibi byabayeho uyu munsi nta nduru yabo twumvishije niba byatewe n'uko umudamu wenda atavugaga yari yasaraye ntitubizi ubwo muri iki gitondo nibwo numvishije umuyobozi wese bavuga ati ngiye kureba mama Musa bavuze ngo yarembye se yarembye yabaye iki ko nimugoroba yaciye aha ati ngo umugabo yamukubise yarembye twese nibwo tuje rero dusanga aryamye hariya yazanye urufuzi gutya mu mazuru no mu kanwa twebwe rero twabanjije kugira ngo ni na muzima ubwo nibwo bahamagaye umuganga w'ubuzima hageze muha impundu niwe utubwiye ati mama Musa byarangiye yapfuye usibye ijisho nabonye atarari kureba neza ariko nta gikomere nabonye afite kubera nta gikomere turi kubona turakeka ko wenda yaba yanamunize bitewe n'uko n'ubundi yajyaga asimbuka akamuhunga cyangwa akaba yavuza n'induru n'abaturage bakahagera none akaba yari yarasaraye ashobora kuba wenda yanavuze kubera yasaraye abantu ntibumve umugabo tuhageze ntawe twabonye nta muntu uza ahantu ari Barutwa nayo Amosi n'ushinzwe umutekano muri uyu mudugudu wa Gisenga yatangarije BTN TV kuri rugo gukorwa rwari rusanzwe rufitanye amakimbirane ya hato na hato ngo cyane ko uyu mugabo yarasanzwe akubita umugore we gusaga inzego z'umutekano zamujyana kuri polisi uyu mudamu agahindukira akajya kumusabira imbabazi ngo bagataha kugeza ubwo uyu mugabo ngo aje kwikubitira umugore we kugeza uyu mugore yitabye Imana genitwa barutwa nayo Amosi Amosi ushinzwe iki ushinzwe umutekano muri uyu mudugudu ubusanzwe amakuru yarasanzwe hari hano yarayahe impumeko yari hari yari iyihe mbere yuko nyakwigendera yitaba Imana uru rugo uko rwari rubayeho babayeho umugabo ari umusinzwe turabizi ijana ku ijana ndetse n'igihe barwana tugafata umugabo tukamujyana kuri polisi yakubise umugore umugabo bakamufunga bugacya umugore akajya kumusabira imbabazi bakamurekura yaza hashira nk'indi byumweru nka bitatu bine nabwo bakongera bakarwana ndetse hari n'impapuro twagiye tubandikira kugira ngo bajye mu kureka ku kagari babashe kuba babagira inama impapuro akagenda bazibika ntibazigeze ku kagari ariko twebwe tukiyambaza izindi nzego nka polisi tukabibabwira aribwo mu byumweru bibiri bishije umugabo yakubise umugore amukubise umugore aratabaza inzego z'umutekano turahagera dufata umugabo
kumujyana kuri polisi amara y'iminsi ine umugore ajya kumusabira imbabazi aramurekura arata ubu ngubu rero iki cyose cyavutse ubu ngubu bari babanye neza nta kindi bari bongera guteza siyo ko tugize ibyago akatubwira ko yo yapfunya kwigendera biturutse ku mugabo uyu mugabo wishe uyu mudamari hehubu bo bakimara kumpamagara naje nihuta cyane nkuko twadufite akazi kenshi mu mudugudu aje sanga umugabo yacitse yagiye ariko uko byagenda kose arakurikiranwa ahakore hatadufite amakuru ahariho dushobora kugera tukamufata akorera mu gasyata abaturage bo muri aka gace kandi bavuga ko ikibazo cy'amakimbirane gikomeje kugenda gifata indi ntera ari kimwe mu bituma impfu zabo hagati y'umugore n'umugabo ngo zikomeza kwiyongera ubwo BTN TV yavaga muri aka gace urwego rw'ubugenzacyaha RIB ndetse na polisi ibyo byari byamaze kuwasesekara bikora akazi kazo uyu mugabo nyuma yo kwica umugore we kuri iki cyumweru ngo yahise atoroka baramushakisha ku munsi wo ku cyumweru baramubura ariko kuri uyu wa mbere BTN TV yaje kumenya makuru ko uyu mugabo yafatiwe mu karere ka Kamunyi aho yarari muri famiye yabo akaba ari kuri station ya RIB ya Rweza amenyo njye ndi Chekhami iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.